Nitwa Kamagaje Eugenie, nturutse mu mudugudu wa Nyagasozi, akagari ka Gihinga, umurenge wa Curabwenge, akarere ka Kamonyi. Ikineza cyane mushyikirano ni uko nyakubahwa umubyeyi yicarana n'abayobozi, akicarana n'abaturage be, bagatangana ibitekerezo nk'uko kera byajyaga bigenda. Umubyeyi yicaranaga n'abana be bakaganira. Ubu ni bwo buryo bwo kuganira n'abana be. Rero numva binejeje kuganira nawe tugafatira icyemezo hamwe, kandi nezezwa nuko adafata icyemezo wenyine, ahubwo abanza kukiganiraho ikiri imbere. Nejejwe no uyu mushyikirano rero umwanzuro uzavamo w'ikindi dukomeje twongera, dusigasira ibyo twagezeho, twongeraho n'ibindi dukora, tuzakomeza tugatera imbere. Nicyo numva kinejeje. Njye ni perezidante w'inama njyanama y'akagari, ariko ku bigenda biva mu mushyikirano cyangwa se amabwiriza mpabwa bimpa kuyobora ako kagari nk'umuvugizi w'abaturage, nkumva hari icyo ngenda ngeraho, nkumva ukurikije n'imyaka mfite, nkumva nigiriye icyizere kubera ko n'abandi bakingirira, kandi numva n'igihugu cyanjye mu mbaraga nkeya mfite cyangwa se nyinshi zikirimo, igihugu cyanjye nagiteza imbere mu gihe cyanjye cyo kubaho cyose, nkumva amaraso yanjye yose naba n'imbaraga zose nazegurira gukorera iki gihugu. Muri iyi myaka 20 inama z'umushyikirano zigenda zitugeza ku bintu byinshi, umuntu akagera aho ava akagera aho agera. Urugero muri Kamonyi twanejejwe cyane no kubona intara y'Amajyepfo niko kayitangira, tubona umuriro w'amashanyarazi. Haravugaga ijambo ry'uko mbere hose nta muriro ushobora kwambuka Nyabarongo ngo ugere mu ntara y'Amajyepfo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika aje mu karere ka Kamonyi arawutwemerera kuva mu 2010 duhita tubona umuriro w'amashanyarazi mu mirenge 12 umaze gukandagiramo. Ibyo byaranejeje, numva no kwicara namureba nanjye numva n'ibitekerezo ahabwa numva binejeje.